usanga umwanya munini bawufata bari gutongana na Satani. Tuka Satani mu izina rya Yesu, tuka Satani sinzi biki n'ibiki, ugasanga ari byo umuntu arimo. Byukuri iyo Bibiliya itubwira ibyerekeye n'amateraniro yejejwe, ntabwo ari ateraniro riba ryejejwe, kubera ko iteraniro ryejejwe ni iryamamaza ubwami bwa Kristo gusa, cyangwa se ubwami bw'Imana. Aho hantu wagiye guteranira ntabwo Satani yagombye kuba afite uruhare muri iyo teraniro, ariko ni uri guhamagara. Aho kugira ngo wabazwe no guhamagara kubera ibyo ushaka ku Mana, uhamagara Imana, wamamaza Imana, wambaza Imana, ahubwo izina Satani niryo rikurimo. Reka twongere tubasuhuza hano kuri televiziyo Umwizera TV show. Mu kiganiro cy'uyu munsi n'ubundi muri kumwe na Apotre Anastase. Ndabashimira mwese abakunzi bacu abadukurikira mu biganiro bitandukanye tunyuzanga, cyane cyane birebana n'imyizerere. Rero ndacyari muri ya ntambara, ni ikiganiro cyo dutanga kivuga ngo intambara yo kubohora abagizweho ingaruka n'imyizerere ipfuye. Bakunzi bene data, inkunga ya mbere ni ukanda subscribe, hanyuma ugakora like na share na comment kugira ngo birusheho gukuza channel yacu kandi tumwe tubone ibiganiro byacu bya buri munsi. Amahoro y'Imana yo murimo. Mu kiganiro cy'uyu munsi nabazaniye ni ikiganiro gishingiye ku ijambo ry'Imana kandi cy'ubuhanuzi kirimo n'imbuzi. Icyo kiganiro kiravuga ngo guhunga Satani cyangwa kwirukana Satani si ukumutuka. Ngira ngo abenshi muraza kugira uko mu byumva bitandukanye, ariko guhunga Satani si ukumutuka. Iki kiganiro gishingiye kuki? Iki kiganiro gishingiye mu buryo bw'ijambo ry'Imana n'uburyo abantu bagiye bigamo cyangwa se bagombye kubanamo n'Imana. Ubundi gukiranwa k'umuntu cyangwa se impinduka y'umuntu ntishingira mu kuvuga ibibi, ntishingira no gutongana cyangwa se no gutukana. Ahangana Bibiliya ntabwo bitwemerera, kubera icyo abantu benshi bayobotse uburyo bwo kujya gusenga aho kugira ngo basenge, ahubwo bakirirwa bari kwamamaza Satani, bibwira ko ndetse barimo baramwirukana. Uwo ni umutego ukomeye kandi n'imbaraga z'umwijima ziba ziri gukorera aho hantu. Ngira ngo mu misengere myinshi y'abantu, mu materaniro atandukanye, abantu benshi cyane cyane mu madini ya kirokore cyangwa se y'abarokore, usanga umwanya munini bawufata bari gutongana na Satani. Tuka Satani mu izina rya Yesu, tuka Satani sinzi biki n'ibiki, ugasanga ari byo umuntu arimo. Byukuri iyo Bibiliya itubwira ibyerekeye n'amateraniro yejejwe, ntabwo ari ateraniro riba ryejejwe, kubera ko iteraniro ryejejwe ni iryamamaza ubwami bwa Kristo gusa, cyangwa se ubwami bw'Imana. Aho hantu wagiye guteranira ntabwo Satani yagombye kuba afite uruhare muri iyo teraniro, ariko ni uri guhamagara. Aho kugira ngo wabazwe no guhamagara kubera ibyo ushaka ku Mana, uhamagara Imana, wamamaza Imana, wambaza Imana, ahubwo izina Satani niryo rikurimo, niryo rikuzamo. Uwo mwuka rero ntabwo tuba ku Mana, ni umwuka wa Satani wo kwamamaza ko afite abantu be mu materaniro birirwa bavuga ko bari kumutuka kandi bavuga ko bamwirukanye. Ni gute rero umuntu yirukana Satani? Kwirukana Satani ntabwo ari ukumutuka, cyangwa se guhunga Satani ntabwo ari ukumutuka. Ndaza no kwereka ibyanditswe bisobanura neza, kubera ko burya ushobora gutuka papa wawe cyangwa gatuka undi muntu shobuja. Niyo mpamvu ugomba kumenya shobuja ukamenya iso, hanyuma ukaza kugira ngo nduze kumubwira nabi cyangwa nduze kumutuka, utaza no kwihombya ibindi wagombye kumenya. Ahangaha muraza kunyumva neza cyangwa munyumve nabi, ko wenda nawe mvuze ngo iso, ariko na Yesu yabibwiye abiyitaga bene Aburahamu, aravuga ngo muri abaso Satani, kuko ntabwo uhamagara utari so, ahubwo iso niwe uhamagara. Who is your father? Who is your boss? Ugomba kumenya uwo ari we. Akenshi ijambo ry'Imana ntabwo riturebera ko twavuze amagambo menshi, cyangwa se nta no gukiranwa kwacu gushingira amagambo twavuze, nta nubwo gushingira ko hari ibindi twakoze bikomeye. Aho gukiranwa kwacu cyo dusabwa ni ukwiringira Kristo nk'umwami n'umukiza. Urundi rugamba rwo kurwana n'imbaraga z'umwijima, urugamba rwo kurwana Satani, ni urugamba rukorwa bucece kandi ushingiye ku ijambo ry'Imana ry'umwuka. Rero reka mbanze mubwirire ijambo rikomeye Yesu yarivugiye mu butumwa bwiza bwa Matayo mu gice cyaho cya 7, byo ku mirongo yaho ya 20:18, 21, yavuze ngo abavuga mwami mwami ngo ntago ari bazabona ubwami bwo mu ijuru, ngo keretse ukora ibyo Data wo mu ijuru ashaka. Yatangiye kuri uwo munsi bazambaza bati mwami twahanaga mu izina ryawe, twakoraga ibitangaza mu izina ryawe,
twirukanye abadayimoni mu izina ryawe, ngo nibwo nzaberurira ngo mwumve imbere mwankozi zimwe sinigeze mbamenya. Twirukanye abadayimoni, tuka Satani mu izina rya Yesu, tuka Satani. Satani turakwirukanye, Satani turava mu iteraniro. Ninde wamuzanye? Wazanye Satani mu iteraniro gute? Wamubonye uteka ari mu iteraniro? Wowe ugomba kumenya iby'umwuka, ibya Satani ntabwo bikureba. Uriya ari ibintu tujya dukora ariko bitari byo. Iyo ugiye kwamamaza ishyaka ryawe urimo, ntabwo uvuga ko hari irindi shyaka rihari, kuko ushaka kujya ukanguka usanga wamamaje irindi shyaka, wanarisingije akaba ryo ritarimenyekanye kurenza ishyaka ryawe bwite ubamo. Burya abahanga bo kwamamaza avuga ko nta rindi shyaka rihari. Niko bijya bigenda, avuga ko nta rindi shyaka rihari, ahubwo avuga ko hari ishyaka rimwe cyangwa hari umuryango umwe, kugira ngo abantu bamenye ko ari ibyo. Kuko iyo uvuze ngo hari andi mashyaka menshi, igihe ubuteje urujijo. Na Pawulo hari ibindi asobanura avuga ku byerekeranye n'Imana, avuga ati hari Imana nyinshi ariko kuri twebwe hari Imana imwe. Ahita agashyiraho kuri twebwe hariho Imana imwe rukumbi, aranayisobanura. Rero toka Satani ntabwo ari ukwirukana Satani. Imbaraga z'umwijima ntabwo zakangwa n'urusaku rwawe, imbaraga za Satani ntabwo zakangwa n'amagambo wavuze ngo zigende. Ikindi usanga ari amagambo ari terimike, cyangwa se ari urwigane abantu bagiye bakora, ugasanga umuntu ari no gukoresha ndetse n'amagambo atazi. Ubundi toka ni ijambo ry'Igiswahili, toka ntabwo riba mu Kinyarwanda. Ndimo nabwira Abanyarwanda ni ijambo ry'Igiswahili, kandi ntabwo ijambo ry'Igiswahili toka risobanura ngo genda. Abazi Igiswahili ntabwo ari genda, kuko kugenda ni kwenda. Ariko noneho yavuze ngo toka niko kuvuga ngo vayo. Ubwo uri kujya wamuhamagara ati ngwino bane natwe. Wenda ababizi neza muzabikurikire. Noneho uguma ngo toka Satani, vayo. Nawe ngo rukwirukana ngo Satani. Kwirukana Satani rero ni gute twahunga Satani, ni gute twamwirukana, ni gute yava ku buzima bwacu. Umuntu ntabwo agira imbaraga zo kurwana Satani. Ndagira mbikubwire ko umuntu ntabwo yagira imbaraga zo kurwana na Satani. Satani ni umumarayika mukuru, umumarayika wavuye mu ijuru, kandi nabwo ayobya ndetse n'abamarayika ubwabo. Ni icyaremwe cy'umwuka, ntabwo ari icyaremwe cy'umubiri. Nta nubwo umurebesha amaso wenda nguze kwirukanga ku muntu uri kureba, nka bya bindi nyine mujya mukora bimeze nko gutesha agaca inkoko. Ukumva mu materaniro umuntu aramutse aravuze, wavugije ijwi ati n'ibiki ngo ni Satani ngari kwirukana. Nkamubonye ntabwo wabona Satani. Satani ni umwuka, ahubwo Satani ari uburyo abantu bamurwanya, kuko Bibiliya irabitubwira ngo nimuhunga Satani nawe azagira ate? Azabahunga. Guhunga Satani rero turebye hariya mu byanditswe biri mu Bagalatiya igice cyaho cya 5, hatwereka neza imirimo ya kamere n'imirimo irebana n'umwuka. Bibiliya iratubwira, reka tuharebe Abagalatiya igice cya 5, turahera ku murongo wa 16. Turavuga ngo kandi igice cya 5 umurongo wa 16 haravuga ngo imirimo ya kamere n'imbuto z'umwuka. Ndavuga ngo muyoborwa n'umwuka, kuko aribwo muzakora ibyo kamere, aribwo mutazakora ibyo kamere irarikira. Niko umwuka tubwira. Twebwe kugira ngo tudakora ibyo kamere irarikira, kugira ngo za mbaraga za Satani tuzirukane, nuko tuyoborwa n'iki? N'umwuka wera w'Imana. Niba nta mwuka wera w'Imana ufite, imbaraga za Satani ziri kumwe nawe kabisa 100%. Kuko kamere irarikira ibyo umwuka yanga, kandi umwuka yifuza ibyo kamere yanga, kuko ibyo bihabanye. Iki bituma ibyo mushaka gukora atari byo mukora. Ntabwo amagambo yawe yakirukana umwanzi, kuko ibyo bihabanye. Ibyo birahabanye. Niba ukunda ibya kamere uri umukozi wa Satani, niba ukunda ibya kamere uracyari mu kimbo cya Satani. Ntabwo rero wajya gutuka shobuja, nibyo nakubwiye. Bango tuka Satani, who is your father? Banza umenye iso. Kuko hano Bibiliya yakubwiye ngo niba utayoborwa n'umwuka ntabwo uzabura gukora ibyo kamere irarikira, kandi niba ukora ibyo kamere irarikira ntabwo uri kumwe n'uwo mwuka. Ariko niba muyoborwa n'umwuka ntimwaba mugitwarwa n'amategeko. Dore imirimo ya kamere iragaragara ngiyi: gusambana, no gukora ibiteye isoni n'iby'isoni nke, no gusenga ibishushanyo, no kuroga, no kwangana, no gutongana, n'ishyari n'umujinya n'amahane, no kwitandukanya, no kwirema ibice, no kugomanwa, no gusinda n'ibiganiro bibi n'ibindi bisa bityo. Ndababwira hakiri kare, kuko nayabwiye kera yuko abakora bisa bityo batazaraga ubwami bw'Imana.
aho kantu urakumvise. Nuvuga ngo mu gihe cyose dore umunzani wawe, mu gihe ukibona iyi mirimo ya kamere ukiyifite, ntabwo wajya mu materaniro ngo wirukanye Satani. Namwirukana gute se, birashoboka gute? Atuye muri wowe, muri kumwe nawe, ubwo se ngambwiza ukuri. Ubwo wamuvugiriza induru kandi muri kumwe, ni wowe uri kuyivugiriza. Wamuhaye icumbi. Satani ari aho ngaho ni uguteza imirimo ya kamere. Ahubwo saba Kristo, saba Uwiteka aza kurwanirira. Uwiteka aze agufashe. Kino kintu abantu bajya bajyamo cyo kuvuga ngo urimo ngurirukana Satani, ngo urimo uratuka Satani, abantu benshi bakora nk'ubushomoke, cyane cyane ku bantu b'abarokore, bo bagira ngo niyo kibahesha ko bagomba gukira Satani, cyangwa kagira ngo Satani yagiye. Kandi ya mirimo ya kamere niba ukiyikora ikaba ikiri kumwe nawe, menya ko shobuja muri kumwe rwose agahidinza umuntu we. Ntabwo rero wava ngo wamwirukanye gute se, uramwirukana gute? Ntabwo byashoboka. Kwirukana Satani uvuza induru cyangwa se ukavuga ngo ugiye kumwirukana kandi ukora imirimo ya kamere, bimeze nk'umukozi wasebya cyangwa se agatuka leta akora muri ministeri yayo. Niko bimeze. Umukozi ukora muri ministeri ya leta noneho akongera akaza agatuka leta cyangwa akayisebya, buriya nugutakaza inkomoka akabura icyerekezo. Yabigenze gutya ahubwo agiye ahura n'ibihano bikomeye, kandi by'ukuri ntacyo yarengeye, nta n'icyo yakijije. Rero bavandimwe, reka mbabwire, wenda muri iri jambo mbabwira ko nkunda kuzana ibintu by'ubuhanuzi, ntabwo ari filozofi, ariko hari n'ibyo mba narabonye bitagira akamaro. Guhera uyu munsi kujya mu materaniro, menya ko ugomba guhamagara Kristo. Izina rya Yesu Kristo aba ryo wambaza mu materaniro yawe. Kubemera Kristo, abatamwemera nabo bafite uko bahamagara Imana yabo, ariko mu Mana dufite zo gusengwa ntabwo izina Satani ririmo, ahubwo hari izina ry'aho abantu munsi y'ijuru bakwiriye gukirizwamo, ni izina rya Yesu. Aho ngaho ni ku bakristo. Abandi nabo bazi ibyabo, ntabwo ari byo bizi, ariko abo ngabo barabizi. Hanyuma rero kugira ngo ubashe gutsinda Satani, utware intwaro z'Imana. Hari mu Efeso turazibona, Abefeso 6:14-19, uko bashaka gutsinda, uko ushobora gutsinda Satani. Abefeso 6:14 aravuga ngo ariko na Abefeso urwandiko Pawulo yandikiye Abefeso mu gice cyaho cya 6:14 aravuga ngo muhagarare mushikamye mukenyeye ukuri, mwambaye gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza, mukwese inkweto arizo butumwa bwiza bw'amahoro bubiteguze. Kandi kigeretse kuri ibyo byose mutware kwizera nk'ingabo, ariko muzashoboza kuzimisha imyambi ya wa mubi yose yaka umuriro. Tutware kwizera nk'ingabo. Kwizera nde? Kristo. Mwakira agakiza k'ab'ingofero, mwakira inkota y'umwuka ari ryo jambo ry'Imana. Kwakira byonyine, kwakira ubutumwa bwiza, kwakira ijambo ry'Imana niyo nkota yawe, niyo uzarwanisha. Kwizera Kristo, witakaza umwanya ku bidafite umumaro, witakaza umwanya ku mbaraga zitakureba, ahubwo bwira Kristo akugire mu rukiko kurwanirira, kuko n'ubundi yaragutsindishirije. Buriya Satani abantu bavuga ntabwo bazi uwo ari we, kuko Yesu Kristo aza kuducungura ngo hari habuze umuntu n'umwe, ariko twese abasoma Bibiliya mubona inzira Imana yaciyemo ikemera ndetse no gutamba igitambo cyo kugira ngo twe tudapfa, ahubwo yo igitambo cyayo gitangwe mu mwanya wacu. Hanyuma rero reka twizere Yesu, kandi abasenga nakugira inama, niba usenga hamagara mu izina rya Yesu. Abakolosayi 3:17 Pawulo agira ati icyo muzasaba cyose nicyo muzavuga mu izina rya Yesu muzagira mute, muzagihabwa. Ngo nibyo muzasaba byose mujye mubikora mu izina rya nde? Ry'umwami Yesu. Ariko amateraniro tuka Satani, Satani we urahombye, Satani we sinzi biki. Ahubwo sa Imana witandukanye n'imirimo ya kamere, kubera ko cyafitanye urutabi na Satani. Amahoro y'Imana abe muri mwe. Uyu munsi nagira ngo tuganire kuri ikintu cyerekeranye n'uburyo bwo guhunga Satani. Ntabwo ari ugutuka, ntabwo ari ukumutuka. Ndetse ari n'icyanditswe kiri muri Yuda, mu rwandiko rwa Yuda 19, ubwo Satani yarwaniraga na Mikayeli umurambo wa Mose. We ngo Bibiliya tubwira ngo nyamara Mikayeli abe marayika ukomeye, ubwo yatonganaga na Satani agira impaka nawe ku ntumbi ya Mose, ntiyahangaye kumucira urubanza amuvuma, ahubwo aramubwira ngo Uwiteka agira ate?
umwami Imana iguhane. Urumva ko na marayika ubwe ntabwo yagiye gutongana, ndigeze amutuka, ndiyanamuvumye, ntabwo yamuvumye. Urumva ko ni ikintu gikomeye twe duca mu nzira itariyo kandi tukibwira ko twakiranutse, cyangwa se tugaca mu nzira itariyo tuzi ko twatsinze ariko tutatsinze. Wajya imbere y'imbunda ziri kumoka ukavuza induru ukaba uratsinze se? Urebye nabi isasu ryakwica. Satani rero afite imbaraga n'imyambi myinshi arasisha, ahubwo dukeneye gutwara intwaro z'Imana kugira ngo tubone uko duhosha no kuzimya iyo myambi ya Satani. Amahoro y'Imana abe muri mwe kandi umugisha w'Imana ubane namwe n'iteka ryose. Amen.